Mu gihe isi yose itegereza Ukuboza kugira ngo yizihize Noheli, Venezuela yatangiye ibirori byayo kare. Mu kwezi gushize, Perezida Maduro yagize ati: "Nimucane amatara, Noheli iratangiye." Ibi mbabwira si inkuru y'igihuha, ahubwo ni inkuru yihariye y'igihugu cyahisemo gusimbuza agahinda ibyishimo, ubukene bugasimbuzwa indirimbo za gitari n'urumuri rwa Noheli. Ariko se ni ibyishimo nyabyo cyangwa ni amayeri ya politiki? Reka tugusangize uko Venezuela yahinduye Ukuboza isura y'Ukwakira. Byagenze bite? Reka twifashishe abasesenguzi bakomeye, by'umwihariko babarizwa hariya muri Venezuela, batubwire uko bihagaze ubu, badusobanurira impamvu bahisemo yuko Noheli iba mu Kwakira aho kuba mu Kuboza. Ni iyihe mpamvu yihariye itazwi? Kuki se muri Filipine bo bizihije Noheli kandi nyamara itaragera? Bo mu kwezi kwa 10 bari bamaze kwizihiza Noheli. Bigenda bite kugira ngo imijyi nk'iyi ngiyi itangire yizihize Noheli mu by'ukuri itaragera? Byatangiye ryari? Byose nibyo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro. Reka mbasuze kandi mbifurize ibihe byiza hamwe mukomeje gukurikira wa Canadian Official. Reka dusuhuze by'umwihariko abakunzi bacu bari muri diaspora aho bari, bumve ko tubasuhuje kandi tubahaye n'ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Tuje gusesengura cyangwa se kurebera hamwe icyatumye muri Venezuela bakora Noheli mu Kwakira. Ubundi se nibyo? Mbere na mbere, ibi ni byo: mu Kwakira muri Venezuela bazatangira kwizihiza Noheli. Ati ngo ni ukubera iki rero? Mu busanzwe Noheli itangira akumvikana mu mpera z'Ugushyingo. Birumvikana nyine, itangira nyine kumvikana mu Kuboza 25, nibwo iba itangiye ku isi hose, ikaba ariyo nyirizina nyine tariki yashyizweho. Ariko Maduro cyangwa se perezida nyine wa Venezuela yagiye asunika igihe cyayo hakiri kare, dore ko buri mwaka bakunze kubikora bino bintu. Noheli iza mbere yaho mu gihe cyagenwe. Aha rero ni mu gihe ahandi hantu wenda cyangwa se mu yindi mijyi bari kwinywera za pumpkin, mu gihe nyine bari kwisomera ku gacupa kabo se cyangwa amazi cyangwa n'amajuice bitewe n'ibyo unywa, muri Venezuela bo ntabwo ariko bimeze, kuko batangiye guhaha bimwe na bimwe byifashishwa mu birori biba bikenewe muri Noheli: imitako, ibiki, byose byatangiye kugurwa. Gusa iyo utangiye kubibwira abantu, bamwe baraseka bakumva ko ari ibintu bitabaho cyangwa se ari ibintu bitangaje. Ariko ikigaragara cyo ni imico yahariya nyine muri Venezuela, ndetse bigashingira no kuri politiki n'ubukungu, dore ko na politiki ibyihishe inyuma ibi byose nyine. Ubusanzwe mu magambo asobanutse, leta ya Venezuela ibona Noheli y'imbere nk'inyungu mu bintu bitatu: guhumuriza abaturage, guteza imbere ubukungu, kwerekana umuco. Nyuma y'imyaka myinshi y'ibibazo by'ubukungu, izamuka ry'ibiciro n'ibindi, leta yifuza guha abaturage ibyishimo no kongera icyizere. Aha ngaha igiciro kiba cyaraguye, ubundi kongera kugira ngo wongere ikizahure cyangwa se ikizahure yifashishije iminsi mikuru. Murabizi, kuri Noheli abantu nibwo bagura, abantu nibwo baba barabitse twa dufaranga two kongera guhaha iminsi mikuru kugira bazabashe kugaragara neza. Ibi rero leta ibyifashisha kugira ngo ibashe kuzahura ubukungu. Noheli itangira kare bivuze ko amezi menshi y'ubucuruzi n'amasoko, ibyo biha abacuruzi bato amahirwe yo kunguka vuba vuba. Muri Venezuela rero si itariki gusa, ahubwo ni n'umwanya w'umuziki, umuco n'ubusabane, kongera bigatuma imico gakondo irushaho kugaragara, dore ko baba bamaze n'igihe batigaragaza bamwe na bamwe. Ibyo rero byatangaje abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga. Abantu bamwe baragiye bavuga ati batera urwenya ati ngo niyo Papa Noheli yaza rwose ntabwo yatugeraho hakiri kare nka kuriya. Abandi basangije amashusho rero ya Mariah Carey yikangura mu Kwakira, cyangwa se Papa Noel arimo kurira izuba ryo muri tropic nyine, no kuvuga batangiye kumukangura nyine ngo atangire kurira igihe kitaragera. Byose rero ni ibyagiye bitaratara ku mbuga, bagereranya nyine muri iki gihugu cya Venezuela, bavuga ati mugiye kare, mutambutse kare rwose. Ariko hari umwarimu Anne Marie ubarizwa nyine hariya muri Venezuela, ni umwarimukazi mu gace bita Valencia, yagize ati: "Iyo dutegereje Ukuboza, ubuzima burahinduka bukamera nko gutangira kare. Bituma abana bishima kandi ishuri ryose riba riri mu byishimo ugereranyije." Noneho Carlos we umucuruzi muri Caracas yagize ati: "Ibi ni amahirwe yo kugurisha." Kugurisha biba bitangiye neza. Niba bashaka Noheli kare, twe tugomba kuyitegura hakiri kare kugira ngo nyine Noheli icyo gihe nyine iki kizabe cyageze, dore ko abo bibafitiye inyungu zigiye zitandukanye. Kugira ngo rero usobanukirwe impamvu abantu bari nyine muri Venezuela batabifata nabi nk'uko nyine isi yose iba yabifashe, buriya muri Venezuela ikintu bita ibiryo cyangwa se Caracas, haba hari ibiryo, umuziki, imyambarire n'imitako, umuryango se n'ukwemera. Ni igihe nyine cyo kongera guhura n'imiryango, gusabana, ndetse n'abandi bagasenga, dore ko hari abasenga ku minsi mikuru. By the way, hari ababa basenga ku minsi mikuru. Abacuruzi rero barishimye cyane gutangira Noheli mu Kwakira, dore ko bivuze ko hari amezi nyine y'isoko rigiye kunguka ku rwego rwo hejuru. Abantu batangira kugura impano, imyenda, imitako, ndetse n'ibyo kongera isoko mu bukungu nyine hariya mu gihugu cya Venezuela. Si Venezuela noneho gusa ibi byose bibaye, kuko Philippine nayo ifite igihe kirekire cya Noheli ku isi gitangira mu kwezi kwa Nzeri. Ni ukuvuga Nzeri turayirenze. Ni ukuvuga ko bo muri Philippine ibi ngibi byagiye biba, bo bamaze kuyizihiza. Ntabwo batategereza ya tariki Ukuboza yacu 25. Muri Amerika y'Uburayi ibicuruzwa bya Noheli bitangira nabyo guhahwa cyangwa se kugurwa nyuma ya Halloween. Gusa nanone rero icyo wamenya, Noheli ni ibyishimo ndetse n'ibyiringiro, impuhwe n'urukundo rw'umuryango. Ku byanyurwa se ntabwo bamwe babitekereza ko atari ibyo gukemura ubukungu, ariko byongera ibyishimo mu mitima y'abatuye isi. Hari bamwe rero batangiye gutera amakomenti bavuga ati: "Ese isi yose ikwiye kwigira kuri Venezuela?" Bamwe bati: "Politiki, ubukungu cyangwa umuco, byose bivanga muri iyi ngingo, ariko biratwibutsa ko ibyishimo bidakwiye gutegereza Ukuboza." Wenda mu gihe isi yuzuye ibibazo, kubona impamvu nyinshi zo gusetsa ndetse no kwizihirwa byabasha gukemurwa rero na Noheli. Ni kuki se isi yose itahita ko yizihiza Noheli? Isi yose rero yakagombye kwizihiza Noheli na mbere, dore ko nyine benshi ariko babyifuza. Mu gihe isi yose iri mu bukene cyangwa se iri mu bibazo bigiye bitandukanye, gutegura ikirori runaka bacyita Noheli ntabwo ari ibintu rwose twavuga ko bidasanzwe. Ni ibintu byiza, ni ibintu byishimiwe rero n'abaturage bari hariya nyine muri Venezuela, dore ko ubu ngubu bari mu munyenga udasanzwe. Bari mu munyenga udasanzwe, aho rero bari kwitegura Noheli mu gihe twebwe turi gutegura kuzayitegura mu mezi ari imbere mu Kuboza kuri 25. Ariko mbere y'uko dusoza, ndagira ngo nanjye nkubaze: ese wabyakira uteye mu Rwanda aho Noheli ibaye imbere? Byaba ari byiza cyangwa byaba ari gute? Tubwire hano hasi muri comment. Gusa rero niba utarakanda like, nagusaba kuyikanda, kandi ukibuka no gukanda subscribe, ugafungura n'inzogera kugira ngo byose byiza bera no kuri wa Canadel Official bijye bikugeraho gatanu kuri gatanu. Kimwabanye nyita DJ Wakanda Famous, abashimiye.